Amazina nitwa Mutesi Germaine, naturutse muri paruwasi ya Bumara, diyoseze ya Ruhengeri. Wowe usanzwe uri mu diyoseze, hanyuma ukinjira hanga kuri katedrali nk'umujene uje muri forum, ni iki wabashije kubona kikanagushimisha? Ikintu nabashije kubona hano muri forum kikanadushimisha ni ukuntu batwakiranye urugwiro ari benshi, tukaba twabonye n'imiryango turi butahemo, ubu ngubu tukaba tugiye mu miryango badufashemo. Ubu mugiye mu miryango, hanyuma ni iki witeguye noneho kuzatahana uvuye muri iyi forum kandi ukazagihigeza no kurundi rubyiruko wasize iwanyu muri paruwasi? Ikintu nishimiye nzatahana muri forum ni uko nzasenga kandi nkasabira n'abasigaye mu rugo, noneho narangiza nkashishikariza n'undi rubyiruko kuzajya muri forum y'ubutaha. Hanyuma noneho ni iki wumva wowe wishimira nk'imvamutima zawe nk'umuntu witabiriye forum, urumva umerewe ute gisangiza abandi? Muri forum ni ubwa mbere ngiye muri forum, ariko nyine batwakiriye neza, twishimye, n'imiryango tugiyemo turiza ariko baratwakira neza nta kibazo.